Hello friends, bafana banjye, nongeye kubasuhuza. Mwaramutse mute cyangwa se mwiriwe mute aho muri aho ariho hose? Nari mbakumbuye, ubu ndagarutse. Content ngarukanye niyo kwiga uruganda, niyo kugira ute, niyo kwiga uruganda. Ndashaka ngo njye mvuga ikintu mu Kinyarwanda, hanyuma nkisubiremo mu ruganda. Niba uri mushya, ndashaka ukande subscribe, usharinge iyi videwo, ukande like, ucommentinge ijambo cyangwa se ikibazo ushaka kumbaza cyerekeranye n'uko ushaka kumenya mu ruganda. Ndagusubiza, ndahari ku bwawe. Aha ntabatinde, reka dutangire. Gusa nkwibutsa ukande subscribe, dukomeze. Ijambo rya mbere ndashaka ko twiga duhereye ku biribwa. Ndashaka ko twiga duhereye ku biribwa. Icya mbere, mu Rwanda turavuga ngo umuceri. Mu Rwanda turavuga ngo umuceri, ariko muri Uganda baravuga ngo umucere. Umucere. Icya kabiri, mu Rwanda turavuga ngo ibirayi, ariko muri Uganda baravuga ngo obumonde. Obumonde. Icya gatatu, mu Rwanda turavuga ngo umwumbati. Umwumbati. Muri Uganda bakavuga ngo omuwogo. Omuwogo. Icya kane, mu Rwanda turavuga ngo ikijumba. Ikijumba. Mu ruganda bakavuga ngo orumonde. Orumonde. Icya gatanu, mu Rwanda turavuga ngo ibishyimbo. Ibishyimbo. Mu ruganda bakavuga ngo ibijyanjaro. Ibijyanjaro. Yes, murakoze bafana banjye, reka tugarukire hano. Nimbona mwabirayikinze, mwabikunze, nzakora indi video. Niba uri mushya, ukande subscribe niba ushaka, hanyuma dusigare dusubiramo ibi ngibi. Nimbona mwabirayikinze, nzashyiraho indi video. Nimbona mutabikunze, mutacommentinze mubaze ibibazo mushaka, ubwo nabwo nzahindura content. Gusa ndagira ngo munshyigikire, muze twige uruganda, ejo ubuzima butazakwerekezayo, wagerayo ukabura icyo uvuga kandi warampiseho undeba. Niba uri mushya rero, kanda subscribe, usharinge iyi video n'abandi babigireho, urayikinge, ucommentinge ikibazo ushaka kumbaza kumenya mu ruganda. Ndahari ku bwawe. Yes, hasta la vista.